rubyiruko rw'irubavu rubyiruko rubavu y'Umusanze nabandi bayobozi dufatanyije muri izi nshingano twahawe n'abayisilamu dukorana ijoro n'amanywa mwese hamwe assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh munyemerere nkuko tubitozwe n'intumwa y'Imana Muhammad iyo yatwigisha igira iti mala yashkuru nas la yashkuru Allah ngo utazagira umutima wo gushimira ibiremwa cyangwa se abantu bagenzi be ku byiza bakoze ndetse no ku ntambwe nziza bagezeho ngo ngo ntazashobora no gushimira Imana Uwiteka atabona ngiye ngo nshimire urubyiruko by'umwihariko ndetse n'abayobozi barwo muri intara y'Amajyaruguru n'Uburengerazuba kuba barashoboye kudutegurira igitaramo n'igiterane nk'iki kigatumirwamo abayobozi bacu mu rwego rw'igihugu ndetse no mu rwego rw'umutekano ibi ni bigaragaza ubudasa n'amahirwe akomeye cyane twe nk'abayisilamu tugomba gushima cyane kuko mu by'ukuri abenshi muracyari batoya ntago buriya mwigeze mumenya ko hari igihe twabayeho no kugira ngo nk'abayobozi nk'aba ngaba muri iki gihugu babe batugeraho tuganire mubona ko rero hari ubusabane mu by'ukuri kandi bushimishe cyane ibi nabyo twakabaye dufata umwanya mugaha abasaza nk'abariya bakababwira amateka y'ubushize ni nabyo bibafasha kwiyubaka ndetse no kubaka namwe ibihe bizaza mu bihe bya kera dukura ntabwo twigeze tubona aya mahirwe nk'aya ngaya tubona umuyobozi wo ku rwego rw'akarere avuga n'imvugo nk'iyi nziza yubaka y'urukundo ya kivandimwe ndetse kunganirwa n'urwego rw'umutekano ntabwo byigeze bibaho nanjye sindi mukuru cyane ariko ndi mukuru nkura nzi neza ko byari binagoye kuba waca ahantu hakorera ubuyobozi bw'akarere wambaye indanganteko nk'izi zacu z'abayisilamu cyangwa imyambaro yacu ya kiyisilamu byagusabaga kubanza ugakuramo ingofero ukayishyira mu mufuka niba ari n'ikanzu ukayitebeza siko byari bimeze abakuru bari hano ntabwo byari ntibyemerwaga ayo mateka nk'ayo ngayo nayo ni amateka ntitugomba kuyibagirwa kugira ngo bidufashe no kumenya impamvu cy'iyo tuvuze ngo ni ngombwa ko nk'abayisilamu tugomba gushimira kurenza undi uwo ari we wese nuko ariya mateka yatugizeho ingaruka zikomeye cyane mu rwego rw'ubuzima ndetse no mu rwego rw'imyemerere yacu uyu munsi twe nk'abayisilamu tukaba dushobora guterana muri ubu buryo dukeye tumeze dutya abavuye Musanze abavuye hehe muzamura amajwi yanyu musingiza Imana ubu ni ubudasa ndetse n'umutekano n'amahirwe ya ndafande yavugaga iki gihugu cyadushyize imbere kugira ngo dushobore kuyakoresha neza no kuyabyaza umusaruro no kuyashyigikira kugira ngo agire ate asugire asagambe atagira ikiyahungabanya bavandimwe b'abayisilamu kuri ibi ngibi ntihakagire umuyisilamu nibaza ko nta muyisilamu wagorana kubyumva niba muracyari urubyiruko muracyari bato uyu munsi abantu biga nko reka wenda urugero abantu biga mu mashuri ya segonderi bamanike intoki turebe guhera mu mwaka nk'uwa gatatu segonderi bamanike intoki turebe ibyo ari byose n'umubare munini abarangije kaminuza bari hano barangana bate abadamu n'urubyiruko bari he uyu munsi ntabwo nyifite ikibazo cyo kuvuga ngo abakozi ndabakura he cyangwa iki kubera ko igihugu ayo mahirwe cyarayatanze aya mahirwe rero ndagira ngo mbamenyeshe ko mu bihe byo hambere ntabwo byari byoroshye kugira ngo umuyisilamu abe yayageraho kandi mu by'ukuri ari ibyo yemerewe nk'umwenegihugu kuba uyu munsi rero bishoboka ni ukubera iki ni ukubera imiyoborere myiza dufite mu gihugu cyacu ibi ngibi byo ndagira ngo nabyo tubishimire kandi dushimire imana kugira ngo ikomeze
ibibungabunge bikomeze biduteze imbere. Ndagira ngo ngaruke kuri nsanganyamatsiko nk'uko bagenzi banjye bambanjirije babigarutseho. Mu by'ukuri urubyiruko ni inkingi ikomeye cyane ya mwamba mu buzima ndetse no mu muryango mugari w'abantu abari bo bose, by'umwihariko yaba ari abayisilamu ndetse n'abanyarwanda muri rusange. Urubyiruko iyo rwigishijwe neza rugahabwa umurongo mwiza rugira akamaro rukagira n'umusaruro ku buryo aho hantu hatera imbere ndetse narwo rugatera imbere. Ariko nanone iyo habayeho kurumba icyo gihe igisubizo muracyumva nyine, haboneka ibibazo n'ingorane ndetse n'intagondo n'intugunda nyinshi. Idini ya Isilamu rero mu mitekerereze yayo ndetse no mu myubakire yayo nuko yashyize imbere cyane urubyiruko. Yavuga urubyiruko harimo mwese mwiyumve, abari n'abategarugori bakiri muri iyo myaka y'urubyiruko ndetse n'urubyiruko. Nuko n'intumwa y'Imana Muhammad atangira ubutumwa bwe mu gihe cya mbere abantu bamwitabiriye harimo n'urubyiruko rwinshi. Abashoboye kumenyekana ni Ali ibn Abi Talib, ndetse waje kubera ko yari urubyiruko wagifite amaraso mashya, yabaye umwe mu bantu bashoboye gusobanukirwa idini ndetse n'umwe y'Imana Muhammad imugira umunyamabanga we wihariye, babandi twita ngo ni personal secretary cyangwa se umunyamabanga wihariye w'umuyobozi runaka PS. Ahandi bakoresha afite inyito nyinshi, si byo nyakubahwa. Uyu Ali yari mwene se wawe ntwa Imana Muhammad, ndetse yageze ubwo amuha n'izindi nshingano zikomeye zo gusigara aryamye ku buriri bwe ubwo abatarifuzaga buriya butumwa bw'intumwa y'Imana Muhammad ko butera imbere mu mujyi wa Maka bari bamufatiye ibyemezo byo kumumenesha ibyo abavandimwe bagiye bagarukaho. Mu gihe yagendaga nk'uko mubizi intumwa y'Imana yari ibitse imitungo y'abantu ndetse n'izindi mpapuro z'amabanga y'abantu kubera ko baramwizeraga, icyo gihe yasize uwitwa Ali aramubwira ati ndagiye ariko nkishingura ikirenge aha uzamenya ati uyu mutungo ni wa kanaka, ibi ni ibya kanaka. Uwabikoze icyo gihe yari urubyiruko witwa Ali mwene Abi Talib. N'igihe intumwa y'Imana Muhammad yashaka kugaruka mu mujyi wa Maka yagera mu nkengero zawo, abantu bari batuye impaka bamurwanyaga baza kumenya ko yaje, bamusaba ko atakwinjira mu mujyi wa Maka bakabanza bakagirana ibiganiro. Umwanditsi yari umugabo witwa Ali mwene Abi Talib, bigaragara ko urubyiruko hari n'abandi bitwa ba Usama, ba Zaid bin Thabit benshi cyane. Aha rero intumwa y'Imana Muhammad yaburiye urubyiruko arababwira ati nimukoreshe neza amahirwe ndetse n'umwanya mufite igihe mukiri urubyiruko mbere y'uko mugera mu myaka y'ubusaza. Insanganyamatsiko yanyu yavugaga ngo iyo ubusore ubusuzuguye ubibonera hehe? Mu busaza. Intumwa y'Imana yavuga iti nimubyaze amahirwe ubusore bwanyu mbere y'uko mugera mu gihe cy'ubusaza. Iyo umuntu ari umusore aba agomba gukoresha igihe cye neza, ntabwo ugomba gusinzira. Ibyo bita ngo ni umukondora josi cyangwa se sinzi ukuntu ahandi babyita, ariko ntabwo ugomba gusinzira ngo ibintu bikunyureho udakoresha igihe cyawe neza nk'uko bigenda bigaragara. Gusinzira rero no kutamenya icyo ugomba gukora ni wa handi uzisanga wagiye mu biyobyabwenge, uzisanga ibitekerezo byawe byayobye, watangiye kujya mu buheza nguni ndetse n'ubutagondwa kubera ko utari gukoresha igihe cyawe neza. Gukoresha igihe cyawe neza ni iki? Ni igihe ukora ibigufitiye akamaro wowe ndetse n'ibifitiye akamaro abagukikije n'igihugu muri rusange. Urubyiruko umusore agomba kuba intangarugero ndetse n'indashyikirwa mu bandi abana nabo, cyane ko ari we ufite imbaraga n'ibakwe kandi
ushobora guhangana n'ikibi cyose ndetse n'intege zose nkeya zishobora kugaragara ku muntu ariko ntabwo ariko tubibona nubwo wenda iyo tugiye mu masengesho yacu dukora kuko buriya twebwe tubanza twiberera mu idini ukareba urubyiruko rwitabira isengesho ry'urukerera salatul fajr muracyari bake cyane harimo n'abagezaho bibaza ko wenda salatul fajr yagenewe ba bantu bashesha kanguye hari igihe umuntu ashobora kuba yagira ngo igisobanuro nuko nyamara nubwo nzi neza ko uyu muntu ari urubyiruko agira agatotsi keza kandi kamugundira cyane ariko urubyiruko murakeneye muri amasengesho kuko niyo azabubaka akabubakamo abantu b'ibigwi ndetse n'abantu b'intwari mu bihe bizaza nk'uko babivuze intwari y'Imana Muhammad ivuga ku bantu barindwi bazabona amahirwe y'igicucu ku munsi w'imperuka igihe nta gicucu kizaba kirangwa kuri iyi si yavuzemo washabu nasha'a fi ibadati rabbi umusore wakuze agakura ari muri gahunda ziyobokamana zo kwegera imana nk'uko mumeze uyu munsi umwege muri mu nzira nziza nimufatiraho kandi mukomerezaho murabyumva ntimuzarekure kuko muzabamo intwari ndetse n'abantu bazishimirwa n'Uwiteka hano ku isi no ku munsi w'imperuka intwe imana irabizeza ko muzabona igicucu igihe nta gicucu kizaba kirangwa muri iyi si iyo tuvuze umunsi w'imperuka abantu benshi wenda bibaza ko ari nk'umunsi w'amasaha 28 uyu munsi turi ku cyumweru ejo azaba ari ku wa mbere ariko muze kujya muri surati al-waqi'a murebe igipimo cyangwa ikigereranyo cy'igihe imana yahaye umunsi wo ku munsi w'imperuka yavuze ko uriya munsi ungana n'iminsi n'imyaka 2050 ntabwo ari umunsi usanzwe ntabwo nshaka kubyinjiramo neza hanyuma iyo turebye urubyiruko rero nuko tubona ko urubyiruko imbaraga zarwo zikenewe cyane mu idini mu rwego rwo kugira ngo iyi dini mu by'ukuri twahawe ndetse tukemera akaba ariho amasengesho yacu tuyacisha kugira ngo tuyageze ku Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala ikeneye imbaraga z'urubyiruko kugira ngo ishobore kugera ku byo yifuza kugeraho ibyo idini yifuza kugeraho mbere na mbere hariho umutekano mu idini kugira ngo ushobore kugerwaho neza nuko urubyiruko rugomba kubigiramo uruhare murabyemera neza urubyiruko hanyuma kugira ngo ibikorwa by'idini nabyo bishobore gukorwa nuko urubyiruko rugomba kuba ruri ku isonga kuko ni mwebwe ejo hazaza ni nayo mpamvu nibaza ko abateguye iki giterane ni ukugira ngo babategure ejo hazaza muzahagere nabo mumeze nk'uko nabo bameze uyu munsi uyu munsi iyo duhagaze hano hari abandi batubanjirije mbere yacu hari abarimu bacu mwarimu Juma arahari n'abandi hari bakuru bacu aba bose nibo baduteguye natwe uyu munsi turifuza baki abazadusimbura kandi bakadusimbura neza tukicara hariya tukumva ko gahunda zigenda ziba uruhererekane kuzageza ku munsi w'imperuka ibiro ntibishoboka igihe hatabaho kwegera urubyiruko ndetse no kwicara n'urubyiruko ngo rwibutswe inshingano ndetse n'icyo turwitezeho mu bihe bizaza iyo turebye neza mu mateka y'idini y'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kenshi yakunze kugaragaza ko umuyisilamu mwiza ari wa wundi ufitiye bagenzi be akamaro khayrun nas umuntu mwiza indashyikirwa mu bantu man anfa'ahum ni wa wundi ufitiye abo bantu akamaro ufite icyo abamariye nibaza ko urubyiruko n'umuntu w'urubyiruko ashobora kuba yakwinjira muri hadith akayikoresha neza ndetse akayinjiramo kurenza undi uwo ari we wese kuko ufite imbaraga uracyafite
ubwenge butari bwinjiramo ibintu byinshi ushobora gukoresha imbaraga zawe n'ubwenge bwawe ukaba umwe mu bantu bafasha abandi nta muntu waburi icyo akora niyo wafasha umuntu nk'uko abavandimwe bavuze n'abashimira cyane kuri ibikorwa mwavuze bijyanye no kubakira abatishoboye ubwiherero inyubako zo kugira ngo babone amacumbi n'ibindi ibi nibyo bikorwa idini intwemana Muhammad yatubwiye ko umwiza n'indashyikirwa mu bandi ari ufitiye abandi akamaro ibiro byo kugira abandi akamaro nk'urubyiruko tugomba kubifata nk'ihame bityo ntitugire ibindi bikorwa dukora binyuranyije n'ibyo byatuma ishusho yacu yangirika ni ngombwa ko tugomba gukoresha igihe cyacu neza nk'uko nabivuze gukoresha igihe neza nuko iyo uri urubyiruko utagomba kurangara cyane kuko iyo urangaye iminsi irakunyuraho amasaha arakunyuraho ejo uzisanga mu gihe cyawe ufite zero ntacyo wasaruyemo hanyuma iminsi yo ikomeza kugenda n'amasaha akomeza kugenda umunsi zagufatika kukujatira ntabwo uzayibwira ngo kiriya gihe sine narabimenye izaguteka mu rwabya nk'uko abanyarwanda bivuga ngo iminsi igira ite iteka inzovu mu rwabya icyo bishaka kuvuga ni iki ni uko umuntu aba yarirengagije ntahe igihe agaciro noneho kikazagera aho kigatangira kumukanira urumukwiye unaniwe kwiga kubera ko nta bushobozi ufite unaniwe kubaka no gushaka kubera ko utabiteguye aha niho umuntu ategura icyo azashaka kuba cyo cyose niba ushaka kuba meya ushaka kuba mufti ushaka kuba afande urashaka kuba umucuruzi ukomeye ntago bijyamo izuba rirenze iki nicyo gihe cyiza cyo gutangira kubitegura uwo ari we wese ashobora kubigeraho icyangombwa ni ugufata icyemezo hakiri kare murabyumva bashiki bacu icyemezo hakiri kare mureke kurangara niba uri mu ishuri iga neza utsinde neza niba ugize amahirwe ukaba ufite umubyeyi uri kugushyigikira mwereke ko kugushyigikira kwe nawe ubiha agaciro ariko gutsinda neza niba uri gukora igikorwa icyo ari cyo cyose uri mu bucuruzi uri mu gukora akazi gakore neza ukanoze ntukorere ijisho icyo gihe uzaba ukoresheje igihe cyawe neza kandi nuramuka unashaje ntabwo iminsi izakwigizaho nkana nk'uko bikunze kuba kuri benshi hari ikintu bagiye bagarukaho nanjye muranyemerera ngende nyigarukaho kuko ni icyangombwa cyane ikintu kijyanye no kugira umudendezo ndetse n'umutekano mu bantu by'umwihariko mu idini kugira ngo ishobore kugenda neza ndetse inabeho ubuzima bwiza iyo ari yose nuko abayirimo n'abayibarizwamo baba batekanye tukaba dushimira imana ko abayisilamu mu rwanda alhamdulillah turatekanye nta kibazo na kimwe dufite yaba ari mu rwego rw'ubuzima yaba ari mu rwego rw'uburyo n'ubushobozi yaba ari no mu rwego rw'imibereho myiza alhamdulillah imibereho myiza y'abayisilamu nk'abandi banyarwanda ni myiza cyane nta kibazo dufite mu kwemera kwacu bityo nta muntu ushobora kuba yadukoresha cyangwa se ngo atunyuremo ashaka kutuyobya adukura kuri uyu murongo icyo buri muyisilamu wese agomba guharanira ko kitabaho turabyemeranya abavandimwe b'abayisilamu cyangwa atera nkiyikiriza turacyemeranya nta muntu ugomba kuducaho ngo ashake kutubeshya ngira ngo nababwire ko n'abariya ibikorwa bakora ari ibikorwa by'ubugizi bwa nabi ndetse n'ibikorwa by'ubugome kuko ntaho bivomwa cyangwa se bicumbitse cyangwa se bikurwa mu dini ya isilamu intumwa yacu Muhammad turabizi neza nta n'ubwo ari n'abayisilamu babihamya n'abatari abayisilamu barabihamya kuko intumwa yacu Allah yaravuze wa innaka la'ala khuluqin azim ewe Muhammad mu by'ukuri ufite inyigisho n'imico myiza nta makemwa
niba intumwa y'Imana ifite imico myiza nta makemwa. Icyo bishaka kuvuga ni iki? Ni ukuvuga ngo dubishingiye kuri aya Qur'an, Allah butubwira ati wama atakumur rasul fakhudhu wama nahakum anhu fantahu. Ibyo intumwa y'Imana Muhammad yaberekereye yabahayemo urugero ni mubyakire kandi mubishyire mu buzima bwanyu mu bikorwa ibyo yabuje kandi mu bireke. Ibi icyo ushaka kubihuza ni iyi aya ni ukuvuga iki? Ni ukuvuga ngo niba intumwa yacu Muhammad yararangwaga n'imico myiza n'imigirire myiza mube ndetse no mu baturanyi be no mu muryango muri rusange, ni nako n'umuyisilamu agomba kugaragara, agomba kubasa. Murabizi neza abavandimwe b'abayisilamu, twemereye kuba twagira ishusho itandukanye n'ishusho y'intumwa y'Imana Muhammad. Hari uwabaza izo nyigisho mu dini ya Isilamu, none se mubona ariko bimeze? Ubu tuvuge ngo alhamdulillah, iko intumwa y'Imana Muhammad yitwaraga mu bijyanye n'abaturanyi, nawe iyo wikoreye isesengura n'isuzumusanga ubanira abaturanyi bawe nk'uko intumwa y'Imana yababaniraga. Nta muyisilamu ufitanye amakimbirane n'umuturanyi. Bibaye biriho usaba Imana ibigukize, kubera ko ubwo ntabwo waba uri ku murongo w'intumwa y'Imana Muhammad. Noneho tugiye ku rwego rw'igihugu, intumwa y'Imana Muhammad ubwo yavaga i Maka ikimukira mu gihugu cya Yathrib cyaje kwitwa Madina, Madinatul Munawwara, amaze kukigeramo yahasanze abantu badahuje ukwemera basengera Imana mu yandi madini Abayahudi. Abasanze aho asanga ni abaturanyi be, ni abaturage b'igihugu agiye nawe kubamo. Nyuma yaho hakibera n'umuyobozi, byagenze bite? Yarabamenesheje. Ba bagabo mujye mwumva bavuga ngo ntimukabane nabo mudahuje ukwemera. Kandi natwe rimwe na rimwe ugasaba umuyisilamu umwe ngo numvishe muri BBC, ngo numvishe hari umuntu kuri video ngo i Mombasa ngo avuze makafirimu yawe. Biriya bintu inyuma yaho hariyo shitani n'umwijima. N'umuyisilamu ushobora gufatirwa muri ibyo bitekerezo nk'ibyo, nawe ubwe mu myemerere yaba afitemo ugushidikanya no kudasobanukirwa idini. Kuko idini tuyifata kuri nde? Tuyifata kuri Rasul. Khudhu anni manasikakum sallu kama ra'aytumuni usalli. Siko bimeze? Intangarugero ninde? N'icyitegerezo ninde? Umugabo akava hariya amaze gucanganyikirwa, ntituzi muri inyuma, ari muri hoteli Mombasa nk'uko afande yabivuze Dubai, ati abasilamu bashize mugomba guhaguruka turwanye abatemera la ilaha illallah. Yarangiza agakoresha ibikoresho byacu. Icyo nicyo kibazo bavandimwe b'abayisilamu, mugomba kwitondera kandi tugafatanya mu rwego rwo kugira ngo iki kintu tugihagarike, kuko tutagihagaritse uwo ari we wese gishobora kumugiraho ingaruka. Mbere na mbere intumwa y'Imana Muhammad yaratwigisha, aratubwira ati man ra'a minkumul munkara falyughayyirhu biyadihi. Niharamuka habonetse ikibi kiyadukije mu bantu, abayisilamu muzakiganireho. Imyumvire y'ubutagondwa, ibi ni ibiki? Hanyuma ubuyobozi, aho ngaho nibwo bukoresha kugera abayobozi tukabwira tuti bavandimwe, hari icyorezo cyateye aha mu muryango wacu gikeneye imbaraga z'ubuyobozi. Ariko ntabwo idini yavuze ubuyobozi gusa, ku rwego rwa kabiri yaravuze ngo nimuramuka biyadi, ngo nimutabishobora fabilisani, noneho muzakoreshe ururimi. Ururimi ni iki? Kubwira inzego z'ubuyobozi, kuzitungira agatoki, ndetse n'inzego z'ubuyobozi bw'idini mukazibwira, ndetse no kwamagana icyo kintu. Umuyisilamu ntabwo yemerewe kubana no gucumbikira icyaha cyangwa ahatutumba icyaha ngo aruce arumire. Bavandimwe b'abayisilamu turabyumvikanaho? Kuko n'ibi nabyo reka mbereke ukuntu ndibuze kugera ku buryo biducanishamo ugasanga hajemo ikibazo. Intumwa y'Imana yaravuze ati uzabona ikibi azagikura akoresheje iki? Akaboko. Hanyuma natabishobora azakoresha iki? Ururimi rwe. Natabishobora azabibike mu mutima ngo ariko uko nguko ni ukwemera kujegajega. Ubundi ubaye ukoresheje ururimi, nk'umuyisilamu wabonye umuntu ufite imyemerere
cyangwa urimo kugana mu nzira igiye kumushyira mu bibazo byo gukora icyaha ukamukumiriraho ukamubuza uti oya sigaho ibi bintu uri kujyamo uri kujya kubangamira amategeko itegeko rya gukurikirana aha ngaha ni byiza cyane ubugiye mu murongo wa hadithi ntwe imana Muhammad yavuze ati unsuru akhaqa zaliman au mazlum fasha rukora roho ya mugenzi wawe ugiye kugwa mu cyaha akaba yihuguje cyangwa se undi wari wese uhohotewe ugira uruhare rwo kumutabara rimwe na rimwe iyo tuvugiye hadithi ni hadithi ushobora kuvuga mu buryo bwagutse cyane buryo umuntu yatangiye no gutekereza ngo ariko ngo ngiyewe ngo kuki ngo najya gukorera ngo umuntu utari umwisilamu mukafiri ni kuki ngiyewe najya ku nakora n'umuntu ntemera kuki kuki utubazo nk'utwo tukujyana mu ntuzi ukaba wabimenye nk'umuyisilamu mwegere hakiri kare umugira inama niba ubona ko utashobora no kumugira inama buriya nta muntu utagira inshuti wegere inshuti ye niba utabari wabigeza ku rwego rw'ubuyobozi ureba umuntu w'inshuti umubwira utari kuyu mwana ndimo ndabona ajya mu arimo aragenda ahengamye wamfasha kugira ngo ahengame kuyu mwana ashobora kugera kure nabyo buriya ubukumire kandi ubukoze igikorwa cyiza ariko iyo umuretse ngo nka byandi bitanturukaho bana bitankurunurukaho nyamara iyo wa muntu agiye akagwa muri cyaha inzego zikamugeraho zikakora ibyo amategeko ateganya biragaruka noneho ugasanga utangiye nawe no kujya mu bandi ngo ariko buriya kanaka si wawe yamutungiye agatokera ariko buriya ba kanaka si bo batanze amakuru ese ubundi bwo baramutse ari bo batanze amakuru icyaha kiri idini yacu iratubuza idini ya isilamu ibuza umuntu gutanga amakuru niyo dini ya mbere yamanuye imirongo muri Koran idashidikanywaho ivuga iti aya nyinshi cyane reka wendi ije mu la tajidu qawma yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hada Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum ugiyo aya iragenda ikagera iyo ababyeyi ntabwo uzasanga abemera imana rimwe na rimwe iri jambo turyihishamo twese ntabwo ari umwanya waryo tukitwa ko turi abemera imana urimo wese akaryitwikira ushatse no kugira ngo unamugishe impaka sinzi ko byashoboka ariko iyo ushaka kwemera imana ukaba uri umwemera imana ugomba kumwemera imana udashidikanya Allah aratubwira ngo abo bantu bemera imana ntuzasanga bagirana ubufatanye cyangwa se ubushuti n'abantu b'inkozi z'ibibi ngo kabone niyo waba ari ababyeyi babo cyangwa abavandimwe babo cyangwa abana babo cyangwa inshuti zabo kuzagenda uko inzego zigize amasano zimeze izindi aya akavuga ngo nimutange ubuhamya ngo kabone niyo waba ubutanga kuri roho yawe cyangwa ku muvandimwe wawe si ugutanga amakuru ibyo umuntu akajyaho ngaho akabika amakuru umuntu akazagera ubwo abikigugu agatangira no kurenga imbibi ze umuntu ashobora kugira atya akaba ikintu cy'ikibazo kuri we ariko atararenga imbago ngo ajye kubwira inshuti ye n'abaturanyi rimwe na rimwe hari igihe bishobora kuba bitari bya bibi ariko noneho bikagera nubwo bitangira kugenda muri babiri batatu bikabigatsinda ka gakundi kudusoresore n'udukompyuta mu mugongo n'uduki ku ruhande n'udutelefone twabibonye imamu araho ngaho ku musigiti nta nubwo ashaka kubwira imamu wa karere ati ariko hano hari abana ndi kubona ndumva rero urabyiruko ntazi ibyo urimo kandi imamu utegetswe kumenya ayo makuru no kumenya buri muyisilamu wese uko yaryamye uko yiriwe izo ni inshingano za imamu nk'umuyobozi urwaye murabizi neza ni ku idini yacu twigisha utaje gusara subuhi kuki atakiboneka muri subuhi yaba afite ibibazo ki tukamugendera ukabimenya tugakumira hakiri kare uku niko tuzaba twubatse idini kandi tukaba tuyirinze neza hanyuma ndagira ngo nsozereze ku bantu bakoresha niyo mpamvu nabwiye nti tugomba kubigiramo uruhare nk'urubyiruko kuko dufite imbaraga tukaba dufite ubushake sibyo urubyiruko imbaraga ntituzifite urushake turabufite hari icyatunanira se ntacyo twese twagiye inama tugiye kugikora tugomba kukigeraho nkavuga nti ni ngombwa ko bari abantu bakora biriya bikorwa by'ubuhezanguni afande yahoze bavuga
n'abandi n'abandi hirya no hino mwumva ko bakoresha islam bakoresha iki islam bivuze ngo bo bafata na bya bikorwa na bya bikoresho ibirangantego byacu twubaha kuko abayisilamu twubaha kwiyambara ingofero yacu n'abadamu kwitandiya Sheikh akarekura ubwanwa bwe kuri alhamdulillah mashallah kabusukuza kabameze neza nikanzuye ariko wari usiyagira nubwo kubera ko hari abagabo babyiyoberanyijemo bafashe ibyacu byari byiza ni nko kubipfobya bo barabipfobya bavandimwe abayisilamu bariya ntabwo ari abantu tugomba gukunda kubera ko barakoresha imyemerere yacu ibaze kujya kwica umwana w'uruhinja ukavuga ngo Allahu akbar ntimujye muyibona ku mavideo Allahu akbar siri ijambo ni ryanjye umuntu afashe akabari kanywerwamo byeri agakubitaho ijambo Allahu akbar imbere yaryo byagenda bite sinzi ko meya sinzira uwo munsi n'abanyakubaho umutekano byagenda bite bavandimwe mwabimwemerera mubwire rero mwabimwemerera mwabyemera muna kubitaho bismillahirrahmanirrahim imbere y'akabari ari akabari akabari ba bismillahirrahmanirrahim byagenda bite mwanezerwa none se umuntu arimo arohereza ubu video yica abantu avuga ngo Allahu akbar ugasanga harimo abagiye inyuma bahwihwisa ngo bari kuri amuntu bana la ilaha abakafiri arabagerageje ibintu mubivemo uriya muntu arimo apfobya idini yacu intumwa yacu Muhammadi ko nababwire aya niwe wari umuntu mwiza najya musoreza amaze kugera mu gihugu cya Madina murebe ukuri ku idini ya Islam iyi nayo dini ukuri Allah rasul amaze kugera Madina bamumenesheje ageze Madina asanze abantu batandukanye abayahudi kandi Madina ari igihugu aravuga ati se tuzabana dute ngiye ndi umwemera mana muri Islam ariko harundi wemera idini muri Kristo harundi wemera idini muri muri Judaism ni gute twembi ko twese ibyo byose igihugu kituruta ni gute igihugu twagifasha ariko buri wese mu myemerere binyuze muko yemera kuko mu Islam hano ubaka iterambere umukristo ubaka iterambere ni nuko bigomba kugenda intumwa y'Imana arabahamagaye hashize imyaka 1445 hafi turimo kujya kwijyamo arabahamagara ababwira ati nimuze hano hamagara abayahudi arabwira ati nimuze niwe wari biganje Madina dukora amasezerano mu masezerano ibintu bya mbere bavuze baravuze ati iki gihugu cya Madina nicyo gihugu cyacu twese dufite inshingano zingana n'ukuri kungana ndetse no kukirinda tugomba gufatanya tugomba kugira gute ayo masezerano murayazi tuyita ngo iki mwamuyaza ayo masezerano intumwa y'Imana yagiranye n'abayahudi murumva rero ba imamu ayo masezerano n'aya mateka y'idini ya Islam niyo mpamvu uriya abayisilamu benshi baza bakabayobya kuko bayobereza mu mateka njye ndibaza tugomba gushyiraho inyigisho z'amateka kugira abantu basobanukirwe Muhammadi n'amateka ye abantu barimo barabeshya abantu aya masezerano namwe mu masezerano intumwa y'Imana yagiranye n'abantu batari abayisilamu mu rwego rw'ineza ndetse no kubungabunga iby'abantu twavuga ngo n'amasezerano y'uburenganzira bw'ikiremwa bwa muntu aho yemera intumwa y'Imana ibana n'abayahudi ndetse bemera gufatanya urugamba haramutse hari umwanzi uteye igihugu cyabo mu gihe tukibona hari umwe wacanye kugira ati ADF namuha n'amakuru y'abafanda aho baba ari nkayinjiza n'udukoresho twe n'inyengenga bitekerezo yo kazana hano ibi bintu ntabwo uri gukora uwisilamu ubusenyi uwisilamu ntabwo ari ukuri intumwa y'Imana Muhammad niba yarafashe umuntu kubera igihugu aravuga ati iki gihugu cya Madina tugomba gufatanya mushake ayo masezerano yitwa wathiqatul Madina abandi basoma icyongera ni the document of prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam Judaism since the congregation biri muri YouTube mwabibona nabyo mwabona izo ntuza murebe ukuntu byagezeho intumwa y'Imana itanga uburenganzira bukomeye cyane murabizi abantu ba mbere bacumbikiye abayisilamu igihe bari bafite ibibazo mu myemerere yabo imaka abasangiranye n'intumwa y'Imana Muhammad yabohereje bavandimwe b'abayisilamu yabohereje
mu gihugu cyitwa Habasha cya Ethiopia cyayoborwaga nande nuwitwa Najash w'umukirisitu wiki w'umukristo yaranababwiye ati hariya hari umugabo w'umukristo mu gihe tucyumva bamwe baza babesha abayisilamu ngo nugende umukristo ntagukunda abantu mu kafiri sengwe ibiki ibyo bintu bavani umuntu muzabyumvana muzabanze mugira inama ariko nakomeza ntuzatinde gutanga ayo makuru abari umuntu ushaka guhagarika niterambere na dawa muri rusange namacakubiri intumwa y'Imana yabanye n'abantu abazana musigiti we ntago mubizi abakristo b'ina jirani yicarana n'abataramana n'abaganira nabo ku idini yabo arabazi bari kumwe n'abapadiri babo bari abakristo 200 arazana abaganiriza baraganira ni gute twakubaka umutekano twakubaka isi iri mu mwuka mwiza niki kiruta icyo icyo nicyo Imana izakubaza havuga nti rero iki giterane cyateguwe n'ubuyobozi bw'intara y'amajyaruguru ndetse ifatanyije n'intara y'iburengerazuba ariko by'umwihariko mukana cyitabira nk'urubyiruko nagira ngo mbasabe ko uyu mwera cyangwa se iki giterane mwazatwemera tukagisangiza n'abandi bayimamu bo mutundi turere no mu zindi ntara bityo bakabikora kugira ngo tukomeze dufatanye kwegerana mu bitekerezo no mu mitima ariko dukamije gukumira ndetse no gukunda igihugu cyacu n'idini yacu ibi rero ni akazi k'ubuyobozi inshallah tuzakomeza kubishyigikira kandi tuzakomeza kubiteza imbere nagira ngo rero mu izina ry'ubuyobozi bw'abayisilamu mu Rwanda n'abagenzi banjye baje mbere yanjye n'abandi tubashimire mbere na mbere dushimire n'ubuyobozi bwanyu ndetse dushimire n'ababyeyi bacu kuko nibo batanze kuri benshi abenshi muri mwe ndabona ari urubyiruko ruto rutabona n'amafaranga wenda ababyeyi niwe wayabahaye nabo ni ngombwa ko tubazirikana tukabashimira kugira ngo bakomeze babashyigikire muri iki gikorwa no muri iyi nzira nziza murimo ngira ngo uyu munsi umuvandimwe yaravuze ati twifuje ko iki gikorwa mu nyemerere twaza gukoreramo umuhango ntabwo ushaka kuvuga none ahangana muguma nayo matsiko kuko ni igikorwa gishobora gufasha n'umuntu w'urubyiruko kukigiraho nawe akazagera ikirenge muri icyo gikorwa ubutaha umunsi nawe uzaba ugeze muri iyo myaka no mu bindi bihe uzumve ko hari abantu bajyaga bigomwa kubera idini no kubera ineza y'abantu bose muri rusange icyo gikorwa rero cyarakozwe kandi cyarateguwe nshimira ubuyobozi bwagishyize kuri iyi gahunda kuko kirafasha urubyiruko ndetse n'abandi bose kugira ngo tukigireho icyo nababwira ndetse nasorezaho nanone ni ukubashimira muri rusange nk'urubyiruko kuba mwitabira gahunda z'ubuyobozi tubahamagariramo ariko by'umwihariko gahunda yo tugira inama namwe tubona muzishyira mu bikorwa neza nk'uko tubyifuza ariko tuvuga tuti ni ukongera tugashyiramo akabaraga kugira ngo ibikorwa byacu birusheho kunoga kuko ni byinshi twifuza ko mudufashamo ni byinshi twifuza ko mwakomeza gusigasira kugira ngo idini yacu ishobore gutera imbere nkaba nsoreza aha rero wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh